Umva ke, iyi ni prank y'abantu bagiye gukora prank y'ibiryo mu rugo. Ni kuvuga ngo aba barashonje, none bavuze bati bize projet bize rero niyo kujya banyura mu ngo bakabakorera prank ngo yarwaye amadayimoni, ngo kandi amadayimoni arwaye ngo amutegeka kurya ibiro 3 by'umuceri, ibiro 3 by'ubugari, ibiro 2 by'inyama, bakarenzaho n'ikese ya fanta cyangwa iya byeri. Noneho twebwe tubagaburiye, nibarangiza uyazane ka gatwenge ke kihariye. Ese wabaye ukuyemo ayo maherena? Urumva? Ubwo rero ni abangaba baryamye aha ngaha, uyagatabaza nanjye nkaza na mama Sava tugahagarara nkanye. Barabirya byatari. Baraduha n'amazi. Niyo mpamvu dushatse ko bayikora batararya, kugira ngo nyine barye. Nyine wowe ukurya simo uraburya n'ubundi nk'ufite ayo madayimoni nyine. Turabikora tudahora. Kuko n'ubundi urasaba. Bana, turajya duhorudinga basabe n'akabyeri. Kimwatumye turya capati kuko. Noneho muri iyo turajya tubirya nyine. Murabirya tutuze gukuraho. Mujya ahantu muba muri rero. Oya, aho mutangira se muryamye hano. Turebe si bahaguruka se bagatera n'intebe. Oya, bararira he? Uyu ararira hasi. Keretse uyu niwe ukurura agatebe akamwegera. Sindabura aho nka. Uyu aricara neza imbere y'isiniya. Turabanza amasahane Bro, kutajya kwiga. no kwisiniya byari bisigaye. Ninde umfata ngaramye? Barabikora nta kibazo. Asumana aragufata. Ubwo haguruka nawe turebe. Cyangwa agarame kuri iriya sayidi se. Yaba ari we wenyine. Garama kuri iriya sayidi yo hirya. Umutwe wishyira hari hirya kwa nyina. Oya. Kwa nyinara. Usa n'utambitse gutya. Gutya. Si byo byiza ku buryo noneho ni kwa kundi urajya ugira pose, urajya wicara ukatureba hariya nyine. Ugahengeka n'umusaya ukajya. Byakongera byakomera ukongera ukititiza ukongera ukabura aryamye ukajya wizamura. Nyamuneka mumuce. Ariko si ubu ntabwo mubibona mwazanye undi muceri uwo murabona byamuhaza. Noneho urajya unibarisha biratuza hatujya atokeje. Gatoge nta kitokeje. Twe turaduhagaza. Ariko mwana. Noneho nujya wicara ujye usubira nawe cyangwa wicare. Ubinyarire kugira ngo bibe seri. Ibyo nyara se. Ikibazo si ukunyara. Ubwo uraba uri kuri sayidi ya ruguru. Kandi wowe uraza tugeze muri icyo gihe cy'inama. Yese ko nzamumamagaye, njye murampamagaye. Mwambere waje urwara ntuzongere urwara, amambere waje urwara kuzana Simona ararwaye, muteshwa kujya ku kigo nderabuzima umuzana. Noneho ntangire mvuge ntereka. Twebwe nta kindi. Njyewe ubwo murajya munkorera. Wowe ni ukugukorera. Urabanza n'uburyo ku isahani. Ugenda uzana iya kabiri. Nibakora ko ibyo uhita ugenda noneho usuke ku isiniya na bya bindi ubibazanire ubatereke imbere. Noneho Barabikoreshwa n'inzara. Ni purake y'inda nyine. Muri sare are. Byahiye tukubitonda akazi. Niyo tugiye kubanza iyo nyine. Noneho birarangira. Tubatuma n'amazi muyazane. Wowe rero wowe Akanura ahita abona icyo mbaye. Arajya akanura noneho wowe uvuga uti Barakana kubyo bize utubyere. uri gukanura. Kuko ankanurira. Barakana utubyere. Uyu nguyu avuga ati ubwo wasanga agiye kuyakwinjizamo rero. Agutese. Dayimoni wasanga yakwinjijemo. Noneho ugahita uvuga ariko kubwira ngo azane amazi. Zana amazi. Se mwakwatse utubyere. Oya na fata Amazi yo turakaza. gukaraba. Yo gukaraba. Barazana ibiryo niba agenda kuzana amazi yongera asambagurike. Oya, none amazi nahagera turakaraba twese noneho twatakwiriye. Nawe aze gukaraba. Ese wowe gukaraba. None se niko. Wowe ubwo urahita uvuga uti Ubwo gusa ko ntanduye amadayimoni yagera mu rugo yabona nshonje akankora Urumva ntibwira iki? Akanzengereza. Nibwo turivumbure ko ari amadayimoni ariko Oya, ntabwo wabivumbura, haracyari kare. Abanza cyari turye. kare. Yongera akanure. Yongera akanure, akanure se. Yewe ntarashaka ubwo agafata ko kunywa. Wowe urahita uvuga uti ubwo ngubwo biramunize. Ngo biramuniza ubwo. Ari kuvuga ngo mumuhe icyo Ubwo kunywa. reka muzane amazi. Ubwo Nivuga amazi yongera asare. Yongera asare. Ati reka da, ubwo ntabwo, ubwo amazi ntayanywa. Turiya kivuga byeri. Finali rero nibirangira tumaze no guhaga, noneho duseke nge na Simoni, duseke duseke. Nawe aragufashe se? Bibacanga. Tuwe, nawe aragufashe. Twongere duturike duseke mubwiye ni Papa Sava. Agatwenge kawe k'umwihariko. Papa Sava. Oya, ninjye ukubaza. Nawe aragufashe. Uri guseka iki? Oya, nawe aragufashe. Yongera aseke. Yongera aseke. Uri guseka iki se? Karabaye Mama Sava, aya madayimoni ubu ntaje. Ndayibona iyo. Papa Sava, ntabwo mwajyaga muvuga ngo ni mwe banyabwenge mwiza mwikirize burya ni musobanure, ntabwo ariko mwajyaga muvuga ngo mwarize ngo muzi ubwenge, turakabakoze nyine. Muramuvuga ibintu ngo ni puranka, mukina ibintu mukagira ngo ntitubirebe. Turakabakoze Iyi nyine. nayo se yari Oya, prank? nshobora kubanza ntiturak'abakoze nyine agakiza. Gake. Sijya numva muhora muvuga se ngo ni puraka, nta puraka ujya ukorera Papa Sava, natwe turayibakoze. Ubwo iyi ni prank. Ubu ni ukuvuga ngo ibyo murabwiriwe barabemeje. Ni ukuvuga ngo iyi ni prank mudukoreye. Turabemeje nyine. Yo kurya ibiryo byose twatetse. Nzara none se tujye kwicwa n'inzara kandi muri abakire? Manu hari uduke wasizemo. Uduki se? Uduki se? Bahoraga bavuga ngo nibahaze, nibahaze, nzanasukaho. Ni ukuvuga ngo ibiryo byose wabizanye barabirya. Batabirya. Ndi bugeraho nimba imutuma avuga ati ariko ze ku byose Ko bishizemo, ko bimazemo, twebwe ubwo bidukujeho. Ndatumiza yewe, abantu bapfe mbareba, ndatumiza. Ni ukuvuga ngo iyi ni prank yo kubutwiriza niyo mwapanze. Baba bapanze prank Yo kurya. y'ibiryo nyine, erega bari muri gashobo. Barashonje, mu rugo nta kintu gihari, mu rugo nta kintu gihari. Ahubwo bashyiraho yuko ari prank ari gukorera ingo nyinshi, kubera yuko ntabwo bayikora hano ngo n'ejo bazagaruke kandi gashogora biramara iminsi, ngo n'ejo tuzajya kwemeza ahandi we. Turavuga kwa nuza kwa ba bandi batajya bagaragara. Ejo bundi tuzajya kwa oya, umva, turabiriye turabiriye. Umva se. Turiye iby'icyumweru Umva cyose. nkubwire. Mu kindi turajya kwa Piganzenze. Umumbwirire uti ni ugushaka ariko ingo zisobanutse, nko kwa Ndimbati ntitwagiye twarya imyumbati, oya, ni ugushaka ingo bateka neza ku buryo nyine turi busigare twacanganyikiwe. Ubu nawe wagakecuru we kabura amazuba angahe? Amazuba yayo se hari izuba rimwe ririmo? Ubu nawe uri muri ibi bya prank. Prank. Iragitareka mu bwizukuri, urimo gukina mu bintu bidakinikamo, hari igihe uzagira ikibazo nyakibazo, icyo twita ikibazo, ubura umuntu n'umwe wiyambaza. Sawa, si ibiryo nimuriye ntimurenzwe, nimunyoye ntimwangaswe. Mwumvire mu aho nimwumvire mu rugo. None se Wagakecuru uzagwira inda, reka hazagira nkubwize. urubanza rube Uzagwira. rwiza rube rubi, uzongera kumpamagara nawe nanjye kugutuma ibyo turya byawe. Nuko Twigendere. tugasoza. Simo. None se boss ko ugiye? Twigendere. Nyine ndahita nkubwira bayongeye kugutuma ibyacu turya nawe. Ako bagenda tunabakubise nibura ntabwo barya ngo Bakubita iki? Bakwemeje. Twigendere Simo. Dukora kuko iki? nk'umuntu mukuru Aho ibyo bakubwiye wa mukecuru, bakusebye. Urakuze, ntuzagira urubanza rwaba rwiza rwaba rubi wongera kuwuntumiramo rwawe, kandi ibyo ngibyo uzabyicuza. Ariko se ko ari mwe mwazanye ibya puranka? Twari twaza kubikora mu ngo zanyu se? Twigendere Simo, twigendere. Se ko ari mwazanye ibya puranka. Bakora prank. Nta nubwo twari Nta tuzi nubwo ko twari muri tuzi ko buraka. biri buraka. Nta nubwo twari Ariko Nyine ku buryo urakara cyane uzaduherekeza kwa mwishywa wanjye, umwishywa wanjye ubwo ni umwishywa muke wawe. Ubwo cyane niko muba mumeze. Simoni se. Hano muri Oya, ninjye ububwira nyine kugira ngo twumvishe abantu ko ushobora gukora amakosa kandi hari urundi rubanza Ubwo se Papa rugukomeye. Sava, ngo ni kurakara, nta nubwo uzaduherekeza kumwisengeneza wanjye se? Uzaherekezwe n'iyo midigi. Hano niho muba muri. Simoni aragwa he? Uri he? Nyine Simoni arabaryama nyine, umva ke ni abantu bagiye urumva bagiye. Bagiye guturuka hariya baza bahengereza bareba hariya haruguru, barebe muri salo, urumva bahita umeze neza, kureba umutwe n'ucike hasi. Noneho hagati gushyiramo pose, wowe uraba ubimubwira nyine nk'umuntu umwigisha, tangira atake, noneho uhite wa nyine ku buryo Yazana puranka n'ubukuru kwa kundi bakanze n'ukanga ubwo ati kanza n'ibiseseme yasaba abadayimoni ayimenye. Turarira kuri ako, turarira kuri ako. Nibakoze rero. Oya, ntabwo tuzi aho tutuye. Ibintu gitarira nkore. Ukunda gusutsa Anamitse mitsingi njunditse umuceri. umuceri birakumeneka. Basi mumbigaruriye. Oya, ntiwakarabye se? Uzi ukuntu bibishye? Mwana nyagasani. Byari biga ndabase mbigarure noneho nsarire rimwe. Ati nampfushije ubusa mitsingi irimo. Ariko yaba umuceri mba mugaruye. Yaba ari soda. Yaba ari soda. Ibindi se wabishyize kuri iyo sahane yindi uri kuyoresha ntibimeneke. Mitsingi n'umuceri birabika. Oya, curika ntacyo nakurya. Rekera. Igosimo. Uzi ukuntu byari Ukore muri mwe. Utwo rero mugiye kutukuraho Musa nk'abaturwanya. utubutu. Noneho wowe uhita unarigatanike n'isima. N'ibyo byo kumwumva umere nk'ubivanaho ku mwenda. Ma urabafite fresh. Oya, Kitari ntubivaneho. ikintu cyasabye. Ntabivaneho ahubwo ibyo ku mwenda. Oya, ndabivanaho kugira ngo mubone Ubirye ko nabyo. Agiye ko ntahaze. arimo ahita afata kariya kamitsingi. Nabyo birye. Ahita afata Kugira ngo kariya mubone ko kamitsingi. ntahaze. Afata akamitsingi ushyire ku munwa. Wicare noneho ufesinge gutya. Bongeze. Wumve ngo kuva aho wahereye. Ubu kamera yawe yakwiye Wowe ntabwo Wabonye? warabona. Ariko iri kundeba. Mwareba hano. Nyine dufite ikintu cy'igiprofile cyane. Ni uruntu rw'urusura turi gusoza. Oya, urajyayo tuvuze action. Muri buke. Okay. Oya, ariko yaba yanayiye. Mwegere usa n'umwiryamye. Uva ko akantu babacanzemo. Ntibibarakaze. Fata ifoto. Mwikiniraga muri mari amashanyarazi bafata ifoto dore kuri iriya sinya y'ibiri. We, Mwakire. Ntimubirakariremo nawe yimusuge uzimo. Ale nzajya nkagucangamo. Ntibibarakaze. Mwese mushaka kwibera muri Shyiraho rusange. biriya biryo wicaye ubifashe kwa kundi na mama wawe. Ngwino hano. Ngwino wicara. Shyiraho biriya. Ntimubirakariremo. Siko bikinira. Ntusigira mwibona. Abari gutamika icyaha. Bangahe wakigoge? Oya, ubu hari akajya nko gutera salade bavuga ati kwiboga. Hari abajya barira. Ikirenze akira muri papa. Hano umusitari. Ni uwuhe se uriya ukina ari Simoni umuhungu wa Gitariro? We ukumva sha.